murakoze cyane rero uyu mwanya tukaba turi kumwe na Mishu twagarukanye na Mishu na Safia Safia ndakuvuga hehe mudishi merci beaucoup ni ingwara ndwaye kwambara neza ubundi wenda nkaba tukaba turi kumwe nawe na Mishu nawe wagarutse kuri abacitiri mwari muri kubona ubwira Safia ngo yambaye neza nkisetsa sese uzimpamvu uzi ko nanjye namubajije ati mbwira ahantu bagukorera izi fashion kabisa nanjye nzagende babitira ararenze mani sashi umuntu ni byiza kumutangaza oya mwihorere uzamumbwira nari yeya uzamumbwira arahari ahari ndamukunda cyane ni unyambika ni we umenya ngo gutya namutya birakubera kubera abantu banini kurya tugomba nyine kwambara ibintu bijyanye na taye yacu birambabaza hari umuntu wanditse my god rero nta muntu ukundwa na bose nta kuntu buriya reka ese na Yesu umva nkubwire Safiri na Yesu ubwe na Yesu ubwiwe nawe baramututse baramwandagaza baramukubita bamugira bati ubu se Mishu ngende iki koko ndi iki batatuka ego oya reka nkubwire nshuti yanjye erega ndiyo ahubwo uzi ikintu cyanangaza abantu bakubuze neza bose waba ufite ikibazo rero umuntu uvuga ngo Mishu ni indaya ntabwo yamuraye yarakuraye se wabona ubwo abizi ntiwamenya umuntu ntibakajye bajajinga umuntu ngo bavuge ngo umuntu ni iki kandi atari cyo kuko ntabwo waramuraye noneho hari n'ukuntu umuntu uba wanabivuze ubu ubona utanamwiteza basi ngo nubwo buraye ubumuraye hari n'abantu babivuga ko bafite ifitina wenda aba yarashatse kuba mwahuza bikanga akabantu niba bipe ubu ni nayo mpamvu ngiyeyo nakoze ikiganiro nta na rimwe njya muri comment ngiye ngo njye kuzireba reka oya ngiye reka nkubwire ni ukuri abantu niba bibareba umuntu bakamujajinga bakamufata uko atari Mishu ni umubyeyi yarera abana nk'umuntu nk'iyo yadukanye akavuga ngo Mishu ni indaya ntabwo ari byiza kuko ntiwamuraye nta naho uramba yaburaye yagiye kuraya kandi niyo yanaburaya ni uburenganzira bwe ntabwo oya abenshi Safi abenshi ngo ni imyambarire bacungiraho bakabigenderaho ngo Mishu ngo yambara ibintu bigufi n'ahantu bihurira umuntu ashaka kwiyambika ibintu birebire cyangwa akajya nko mu rusengero kandi ari we ndaya yambaye bakabihenurura ubu guhenurura ibintu umuntu yambaye bishyika ku birenge cyangwa se ipantaro kuyimanura bisaba iminota ingahe nyine abantu turacyafite ubujiji bwo kumva ngo nimba umuntu yambaye mini ngo ni indaya nimba umuntu agiye kunywa byeri ngo ni indaya ubwo bujiji ni mu bugabanye ntabwo kwambara mini aribwo bigaragaza uburaya kuko n'abandi basenga bajya mu rusengero bakarara basenga nabo barabikora sana none uzi ko uza kandi gashya none ngo ni mu rusengero babikoreramo ngo basigaye bibeta inyuma ku matuwarete ewana hasi hejuru ewana hariye bariya bakakuraga ku nka bagore ngo bagiye kujya gusenga ngo mu byumba by'amasengesho hari ahantu haberamo ibintu by'amadayimoni byose ariko wa mugabo niba ufite umugore wawe ukubwira ngo ajya mu cyumba cy'amasengesho ukabona ninjora buri munsi buri kagoroba mbabarira cekinga muri iriya baga y'iwatwaje urebe ko harimo bayibo yonyine pe cheki ni mana zana koresha niyo kondo sha harama gabomo wo marondi mukundana hamwe na Safi ya nawe ngongo harama ngongo manu gisigaye guha amafaranga ibyo bintu no oya pe yesi kibazo none se ngiye wanabyaranye n'umukongomani mugabo wanje n'umukongomani ubwo ni wowe aguhaye amafaranga sare kibazo wenda habonetse n'undu yama nabyo nabishimira n'umuntu yanga guhabwa oya nta wanga guhabwa ubusa abapasiteri birirwa bakamaturo bona abyara bari bamaye ari benshi bakamari benshi abapasiteri bakamaturo bajya no gusengera abantu bakabakora ku mabere ubuse mwe ntabwo tubareba turabazi njye umunsi umwe mwandakaje nzaza mvuge n'amazina yanjye kugira none umwemere n'ukuntu nanarakaye ubu tuvuye ku bundi buzima tugiye kuba pasiteri oya nakagira umuntu ujajinga umuntu abapasiteri barambaye ujajinga umuntu amurebe amufate mu ishusho itari yo ntabwo ari byiza yewe uwo muntu yakubwiye ngo bampa amafaranga sheka nimba ari uwo mukongomani twabyaranye ese ubundi guhabwa amafaranga ugira ngo ni ikibazo kandi njyewe n'uyampaye nayo ugira amahirwe abona uyamuha ugira amahirwe abona umuha amafaranga ngo mana ngo bagiye bayanzanira ubwo se ushamwayampaye nanjye
asa kuba ari buvunjwemo amanyarwanda nkayabona aya namanyarwanda yewe niyo yabaramaganda afa kuba ari amafaranga sha Safia none ho amafaranga abantu baguhaye araryoha sha araryoha amafaranga baguhaye unayakorera bishye uyarya nk'uwa yatoraguye karame karame nabanye abantu sibakunda kugurinda cyane ushaka indaya kumuhanda nijoro shanje rero bitewe n'uko nakunda kujyaginga abamotari bo bimorera abubatse reka nkubwire ntabwo bidebera ngo umumotari cyangwa umushoferi cyangwa umusirikare abantu bose umutima ufite umutima w'uburayi urabufite nyine akabagabo n'ubundi ngo baremanywe uburayi ngabagabo baremanywe irari nje niko bambwiye ariko nanjye nkurikije ukuntu mbibona abagabo baremanywe irari rirenze uzwa ari umugabo ufite umugore mwiza pe bamwe bita ngo ni igitonore umugore yari itonoye bya danje sibyo afite yanze bitagombera kwisiga bitagombera iki umugore ubona ewa afite imiterere ya bori umva ya buriya danje afite urubuno rugeririye ariko umugabo akamucunya umasha ni kibazo nyine ni kwa kutanyurwa ntabwo abagabo banyurwa ntabwo harabaga abagabo banyurwa abenshi ako si bose ntitubashire muri gatebo kamwe kuko umukobwa umwe abumwe agatukisha benshi ariko ntabwo ari bose iya nk'uwanjye aritonda kanyombya kanyombya akusebye byagenze bite mbabarira ungira inama kandi nanjye kanyombya ndamukunda pe ngize ukuri ukuntu n'ukuri nje kanyombya seri dondarahi kanyombya ndamukunda mbabarira umbwira ahubwo byagenze bite kugira ngo umufatishe usko ukanyiyamera kanyombya ufite umugore witwa Jean-Mi umugore we akunda abona akunda size nini igo uri munini kabisa ragwa magata karumutsimuka ukamuvamo uzarebe n'uramudamu we mu babana ni munini ni muremure none nange yarambonye navuga ati ya mama kitoko mutoka mwene ese nange ko ndi munini kuki atankunda kanyonga ntabwo yakwigeza ntabwo yakwigeza usanje wewe uri anesheje umutwe ntabwo yamugira ntibinabaho ese mbe twigicucu rayizi ntabwo uzayimugaburira shamisha mbabarira mbabarira ngasore se kanyonga nimba ari dutangiye nimba ari dutangiye nagukunda ariko nimba ari dutangiye turashwaye Sadiye twashwarira kanyombya musaza. Hari agasaza gashaje. Umubona kuri inyuma ngo arashaje. Ntabwo umuzi wowe. Yesu. Karamera. Wangira iki abamatari ukonde iki abasirikare. Reka nkubwire. Reka nkubwize ukuri. Bose ubona. Na Maria na Mary, ubonde Maria na Mary ni bamwe abo bantu bose avuze. Nta n'uyu numwe nkunda. Cyokoze anzanye hurukundo nje kubera ko nkunda keya akaza akankubita keya za danje nchobara kumwemera sibyo batari n'umusirikare bose umva nta Maria nta Mary sinakubwiye nta mashu nta kabeji nta mashu niho kuvuga ngo umusirikare n'umushoferi ntambwe singiye kubabeshya ibaza umushoferi utwara ibikamyo yamba ku muhanda oya ni urugero natanga ngo ntambwe zose ziba zisa ariko reka mbabwire n'ukuri oya ntabwo nabatutse banyakubahwa muri abo bantu ntabwo bose ariko bakora icyo kintu n'ukuri Shiga dukubita ntugiye majority bose umva bose bakunda hasi boro hari abashoferi bitunga nago abantu bose babari bamwe sha nago mbizi rero reka kugira ngo majority y'abantu benshi ubanza impano yo kumba abantu bitonda iyo mana yarayinyimye ikibazo buri gihe cyose mereza abantu baguruka ewana hit and run koko muba muri kuraninga mujya he uvuga ko bitaga umuntu uri gufata misho ukamusiga ukamutinduba ukajya gufata undi mukobwa utanashinga ubu koko oya bafite irari yo hari umuntu umva Geoffrey buretse bose nago nibutanga nimero hano ariko umva ngubwiye njyewe mishoka ati ejo bundi hari umuntu wandebye arandeba nkenyeye igitenge ndi kwikuburira iruhande rw'inzu yanjye barambwira gusha ngo wavamo umugore mwiza ubwo uzi umuntu wabimbwiye urusore rutarashaka ndamubwira se niba navamo umugore mwiza ushenyera igitenge kikambera nk'uko uri kumbwira nkubise amago nyikora arangije karitasi mbona aragiye ibaza ari kubona uberewe n'igitenge uri mwiza uri umugore mwiza ngo ubereye urugo yewe wagira ngo we ni muri gereza ntago ari urugo yabashyizeho mu Rwanda abasore batinya gushaka
n'amafaranga bagira batinya gushaka kandi buriya gushaka no imifuka yabiri kuzibura lo gushaka no batire lo kandi yo buriya n'imburyi n'usumukeri mushatse umugore niyo nusumwa isangira sana sinzi mama mutinya kudushaka batinya gushaka bihore abagore beza nkatwe mukatinya kudushaka sibyo rata mukubera iki ariko uzi safi ariko rero no muri iki giye ntiwabarengane abagore natwe turi gushaka ibintu birenze birenze sha turi gushaka wende umugabo wanjye abafite imodoka abafite inzu kandi waje kurebukabona natwe nani hari byari durugumu nibiki ukabona nani gari ufite ariko uri gushaka umugabo ufite ni kibazo gikomeye cyane nje rero ikintu maze kubona ubonye umugabo ugukunda igendere mane murabishaka bono hasa ubundi umuntu ugukunda ubibonera hehe umuntu ugukunda ushobora kwibonera hehe njewe kuri njewe ahantu mbibonera uri kumva njewe hari n'igi umuntu ankunda uri kumva nana bimbwire ngo ndagukunda ariko ibikorwa nkore ibikorwa yee nge nkunda action nkunda action kurusha amagambo what's the I love you se nibi mbereza ikintu kikwigikorwa none bikorwa ngiye kuri ngiye sinanagoranye sin ibintu byadanje ngo ngurira inzungo mu modoka ngo ukora ibintu birenze nkorera akantu koroshye kerekana ko gato wibwirije support urabona ino Kigali twarasaze twarayagaye itumereye nabi turamenyanye urabizi ko nikaraga imbere y'amakamera urabizi ko ndi n'umustari ngiyewe tujye tunikina ngiye ndi n'umustari ndanarenze uri noneho kuza uri kunza naho utugambo ngana uzamufata twifatashe.